Noneho ubwo twakomeje no ku no ku zindi no ku zindi tools. Hari ubwo tuve kuri layer kuri tool ya brush, tumaze kubona ibyo ikora. Ishobora kuyifashisha ushushanya bisanzwe cyangwa ukayifashisha ukora masking. Hari indi tool ya gradient, gukora gradient tuvuge nimba nje nka creating layer nshyashya. Iyo ndi kuri gradient hano hejuru, by default hano hejuru haba hari ama gradient runaka. Nk'ubu nshushanyije iyi, naba nshushanyije iriya gradient irimo hariya, ariko ushaka kuza ukazihindura ugahinduka, ukaba washushanya wenda nk'iyi irimo umuhondo. Gradient zikora background nziza, nicyo kintu zikora. Rero ushobora nko kuba ukeneye color zitari muri izi ngizi. Izi ngizi ni sample baba baduhaye, ariko ushobora no gukenera gukoresha color zitarimo aha. Waraza ugahitamo, tuvuge nimba uhisemo aka ka black and white, ukaza uka double clicking hano kuri black, ugahitamo kuri iriya ushaka first color, ukaza nanga kuri white double click, ugahitamo kuri iriya ushaka nimba ari wenda ubururu n'umuhondo, ugakanda okay. Then you drag, ukadraginga bisanzwe kugenda ushushanya, ni nako gradient igenda yikora. Nk'ino rero ushobora guhita uyishyira munsi, tuvuge nimba ushaka ko ari igaragara ariyo imeze nk'ari background, ubwo uyishyira munsi kugira ngo ka kandi ko hejuru aba ariko kaba kari kugaragara. Tugarutse gato kuri masking. Iyo warangije gukora masking, ubona ibyo wifuzaga wabikoze, urayaplayinga, ujya kuri kano ka masking, ukandaho right click, ukaplayinga mask. Ubwo iyo yaplayinze tayari bibaye layer, ibaye akalayer gasanzwe, ubwo n'umutwe ushaka kuza ukawa kongera bisanzwe. Gradient tool nayo ubwo ngubwo ni icyo ngicyo ikora. Hari n'izindi tool hano ziri munsi: blower, tool, sharpen and smudge. Blower nuko ushobora kuyikoresha either wadingamo blower mu ifoto, cyangwa se ukaba wayikoresha no guhanagura uruhu. Nayo bajya bayikoresha abantu bamwe na bamwe. Either ushobora kuyikoresha uhanagura ifoto cyangwa browaringa background. Hari smart tool tuvuga wenda ino foto ushobora gukenera kongera kugira areas runaka wongera, ushobora nko gufata ngaho ukawongera. Urebye ni iki ngiki ikora. Tool ya dodge tool, burn and sponge, izi ngizi zikora zi aya ni amatool ushobora kwifashisha wenda clarifying ahantu. Tuvuge wenda nk'ijisho ushaka kuryongerera light, kurigira umweru, ushaka gukoresha zimwe muri ziriya tool. Urabona ko angahe ijisho ushaka kurigira umweru, urumva bishobora gukora ku jisho, bigakora ku menyo, mu ifoto. Ubwo urumva nayo ishobora kwifashishwa muri photo manipulation. Imwe muri tools zikenewe cyane z'ingenzi ni pen tool. No pen tool ikintu idufasha ishobora kudufasha ibintu bitandukanye, ariko ikintu cya mbere ikora ni uko ikata, none ikata irakata, ikindi ikanaba yanashushanya. Urugero, ikatwereka wenda dushaka ifoto twifashisha.
ino pen tool idufasha gukata fo n'ubu ngubu turimo turi dufite ifoto ushobora kuyikata mu buryo bwiza uko byifuza kuko nimba twakoresheje twabonye ama select hejuru ama quick selection tool ushobora gukoresha selecting photo ariko cyane cyane nk'amafoto ari ushobora guhura n'amafoto ari complicated atagaragara neza izi ngizi ntizikore iyo zidakora ubona arahantu zitari bukoresha ushobora gukoresha no pen tool ukata pen tool rero uburyo ikoramo tuvuga wenda dushaka gukata kino kiganza gusa cyangwa dushaka gukata uru rutoki rw'igikumwe rwonyine urabanza ugakanda starting point ukajya aha ukajya ku yindi pwe dragging imaze ku dragging ukanda alt ugakanda kuri ya buto kuri ya puwe wakoze kugira ngo ubwo bivuze ko iyo puwe ariyo none ibaye starting point kongiruka tuvuge nimba ni nanga inono ushobora no guhura n'ahantu hari inguni nk'urugero nkanga kugikumwarano hari inguni urakanda ugi holding the left click noneho ukadraginga mouse yawe ubwo uri gushyira mu makavu bisanzwe ino tool kugira ngo umuntu ayimenyere ari ubwa mbere biba bisaba uyitoze igihe kinini icya mbere ni ukumenya uburyo ikora iyo umaze guselectinga area zose wari ukeneye nta kindi ukora uhita ukanda right click make selection ukanda ok ubwo iyo yabaye selected uku nguku tayari ushobora kukajyana aho ushaka ahantu hose nimba washaka kukajyana mu yindi dokima ya aho washaka aho ushaka hose ushaka kukajyanayo ino pen tool rero uru ni urugero rwa mbere mu gihe uri gukata ifoto nk'ibi ngibi turangije uri kuri pen tool ugomba kumekinga shuwa ko hano hejuru hari path ariyo iri selected iyo atari iri selected harimo shape ntabwo uba uri gukata ifoto ahubwo uba uri gushushanya ikintu runaka nubwo nimba harimo shape iyo harimo path ku ruhande ntabwo haba harimo biriya bintu by'amashape na stroke feel na stroke iyo wahisemo rero iyo ushaka gushushanya noneho bisanzwe nuko biba bimeze uhitamo shape noneho ukaza ugafilinga ugashushanya nk'ibisanzwe starting point ugashushanya ahangaha ntabwo uba uri gukata ifoto ahubwo uba uri kwishushanyiriza akandi kantu kawe in case ushobora gukenera nko kwishushanyiriza ntuza runaka object runaka ugakoresha buno buryo urabona ko muri field harimo by default harimo ibara ry'umweru kurihindura ukandamo bisanzwe ukaza hano haba hari amasample colors menshi ariko mu gihe atarimo iryo ushaka gukanda kano gakara sample ukaza ugahitamo ibara runaka ukeneye wenda ko ako kantu kawe kaba gasa cyangwa se iri bara rya fill ushobora no kurikuramo iyo ukanze ahangaho urikuyemo ahubwo ugashyiramo stroke ni edge zo kuri edge ni amabara yo kuri edge urabona ko umuzenguruko niwuhaye colors hano ushobora no kongera umubyimba w'uwo muzenguruko inyuma ushobora kugabanya ushobora no guhitamo line ushobora guhitamo enda line iri dashed line
tugabanyije stroke tubona ko line baye dashed ushaka hitamo ko ari dashed ariko ari utuntu tw'uturongo tugiye duciye ni uranako ni mu buryo bwinshi ushobora gukoresha hano ino ahanga abantu bakora makatun abantu bakora bashuranya makatun akenshi ino tool niyo bakoresha niyo bibandaho cyane indi tool ya yindi ikenewe ni tool ya text yo kwandika magambo runaka iyo nimba iri selected urazukanda ugakanda ushaka kwandika bisanzwe ukandika in case ushaka guhindura ibara rya text mu gihe ushaka guhindura ibara rya text wenda urazuga text layer ihita yikora direct automatically ihita yikora na kote layer ya text yahise yikora mu gihe rero ushaka guhindura wenda nk'ibara ryayo urazuga kanda hano muri no layer ariko muri kano gati double click ukahita yiselectinga yose ukaza hano hejuru ugahitamo ibara ushaka ko ugahitamo ko wifuza ko biba bisa ushobora guhindura ibintu byinshi tuvuge nimba ino font iri default utayishimiye ushobora kuza hano haba ari amafonti ufite mu mashini yose nahangaha ari display ushobora guhitamo font face wifuza bitewe n'ayo ufite mu mashini ushobora no kwadingamo inshyashya ahangaha niho bahindurira amafonti ahangaha ni izi ni size ahangaha niho wongerera uburyo text yawe ingana ushaka kuyongera cyangwa se ukayigabanya izi ngizi ni alignment ubu by default hano iri left ushaka kuyishyira center ushaka no kuyishyira right ibi ngibi ubibona neza iyo ufite nka line nyinshi wakoze line nyinshi center urabona ko biri center left urabona ko biri left alignment kuri text ushobora no gukenera wenda gukora text ziri curved zikavinze nimba wakoze ino text ushaka kuyikavinga ushobora gukandaho hano ubundi ukaza kuri ino key ya curve ukaza ugahitamo noneho wrap ushaka nimba ari arc ubona ko ihita yikavinga amasetting yabyo nangaho ugenda uyagabanyiriza bend uburyo yihinnye ushobora kugenda uyigabanya bitewe n'ibyo wifuza ndakeka kuri text ibyo ngibyo byaba bihagije buri tool yangaha tuzajya tugenda tuyijyamo bitewe n'ikintu tugiye gukora ariko for now twagira ngo tubanze tugire summary kuri buri tool dufite muri Photoshop hari indi tool ziri hano ni tool y'amashape dukoresha wenda zino ntuza zacu gusiba layer ni ukuyidraginga ukayigeza muri delete icon ukarekura ihita yisiba kuri ku mashape rero by default harimo rectangle shape wenda ushobora gusanga ufitemo n'izindi bitewe n'iyo uheruka gukoresha rero nazo kuzikoresha n'ibisanzwe uraza nimba wahisemo rectangle uraza ushushanya rectangle shape kubera ifite ino color ushobora kuyihindura kandi na background ari umweru ntabwo wamenya nimba wayishushanyije ushaka kuza ugahindura fill color nk'ibisanzwe nka kwa kundi dushushanya ushobora no guhindura kuri iriya stroke ya line y'inyuma tugahindura ushobora kuyigira ubururu ukayongerera na strength
nako iri kugenda yiyongera kuri buri shape. Ibi byose wabikora ya harimo ama shape rero runaka atandukanye, harimo rounded ni nka rectangle ariko ifite edge ziri round, harimo ellipse. Ellipse ushobora kuyikoresha ushaka gushushanya circular shape, nako ushobora kuyikoresha nimba ushushanyije gutyo, nako ni shape iri sakira. Ariko ushobora no gukenera wenda iyo ukanze shift key for kuri zino shape zose, tuvuge nimba iyi ngiyi ari rectangle ukajya gushushanya wakanze shift key, bivuze ko ibiri proportion size zose ziba zingana, either vertical na horizontal biba bingana, uburi gushushanya square. Ariko wenda no mu gihe wahisemo ellipse ushaka gushushanya cycle iri igororotse itameze nk'igi, ukanda shift ukadraginga ubukoze cycle nziza. Yes, ukoze cycle itameze nk'igi nk'ubu wenda nkimeze gutya, nkimeze nka ellipse imeze kuriya, ushobora kuyishushanya utakanze shift ushobora kuyishushanya, ariko wakanze shift key ntabwo wayishushanya ngo byemere, uranamanura bikanga, iba ari ibifite proportional size ziba zimeze kimwe, impande zose ziba zimeze kimwe. Ubwo ni either kuri hano kuri kuma shape yose muri bubonemo hano niko bimeze. Hano hari na shape ya rectangle, mbibutsa ko kugira ngo ubone izindi shape ukanda right click ukahita ubonamo izindi tools, nako ukanda right click ukahita ubona izindi tools ziri muri iyo ngiyo. Hari n'indi bita polygon urumva nimba by default arimo ziriya, nkubungubu njye nashyizemo inyenyeri, ariko iyo ukanze ikanze single click muri document bahita bazana ama property runaka zo gucenjinga, setting runaka zo gucenjinga, ushobora kuvana number of sides nimba ari ukeneye wenda poligone ya gatatu ya poligone ya gatanu ugahitamo gatanu ukandikamo gatanu ihitize. Ubwo ushobora no gukenera no ku no gukenera ku bihe tuvuge ubu ngubu nimba nshushanyije poligoni ifite impande eshanu, nshushanyije poligoni ifite impande eshanu, muri kubibona imwe ebyiri eshatu enye eshanu, mu gihe nshaka wenda kugira nk'umunani nkandamo single click nkazamo hano nkashyiramo umunani zita zishushanya, wabona zishushanyije nabi ukabura bisiba kongera ugashushanya bitewe n'izo nk'uko ubyifuza. Urabona ko poligone nayo ni uko ikora. Rero nyuma ya poligone indi ni line iyo ni isanzwe ni uguca umurongo, ni line isanzwe nyine, ubwo nayo ushobora kuyiha stroke kugira ngo yigere nini, ushobora kuyiha fill nayo ni ibisanzwe, ahubwo wenda indi ikenewe cyane ni custom shape. Custom shape iyo wayihisemo hano hejuru hahita haza hano handitse ngo shape, haba harimo andi mashape menshi cyane, haba harimo andi mashape by default yaza aya ngaya, ariko iyo uje kuri kano kantu ka setting ugahitamo all ugakanda ok hahita haza amashape menshi cyane bitewe n'iyo wifuza. Ushobora nko gukenera gushushanya ikiganza ukaza ugahita ugishushanya mu buryo bworoshye, turahindura shape, ushobora nko gukenera gushushanya wenda akantu ka call ko guhamagara zengaka. Yeah,
urabona ko mpamana ko harimo utu icon twinshi tugiye dutandukanye. Ndakeka icon for now tuzirangije iz'ingenzi ya ni nyinshi ariko iz'ingenzi zino icon tumaze kuvugaho ubaye ufite overview waba uhagaze neza muri Adobe Photoshop. Abwo wenda ikintu kiba gisigaye no kugenda umuntu agira ibintu akora runaka tuzikoresha nibwo uyu umuntu agenda amenyera kuzikoresha cyane. Kugi demo upracticinga ni nako ugenda umenyera gukora ibintu runaka. Ntabwo wagenda wigatubura itu rimwe ngo umenye ngo ikore iki, ariko biba byiza iyo ugize n'ikintu runaka uyikoresha. Igize ikintu runaka uyikoresha ya. Ikindi kintu twareba for now ni ibintu by'amacolors n'amalayer nk'uko nababwiye. Iyo layer iri hejuru ni nayo ibiri kugaragara imbere. Iyo rero tuvuga nimbi nore yanyimanuye nkayishyira munsi y'iyi, ubwo bivuze ko iyi ngiyi iri hejuru niyo iri kugaragara. Nimba nshaka ko iyi nayo igaragara, ubwo ni ukuyimuvinga nkayishyira hejuru. Ku muntu ufite suri, ku muntu uri gukoresha mouse, iyo ukanze alt key ubunduka ugaslidinga mouse uri kuzuminga. Ku muntu udafite suri ushobora gukoresha control key na plus uri kuzuminga, minus control minus uri kuzuminga out. Rero nki mu bintu by'amacolors iyi foto nk'ubu ngubu nk'ino foto ushaka nko kuyigira black and white, nayo igiye ifite ama shortcut ushobora gukanda control shift na u ihita iba black and white. Gusubira inyuma ni control alt z, ni nka undo, ni undo gusubira inyuma. Nkurugero nk'ino layer y'ino foto dushobora kuyiduplicatinga. Kuduplicatinga ufata ino layer ukayimanura ukayishyira kuri icon ya new layer ita ubukoze muri make ubukoze layer ebyiri, nuko ziri zigerekeranye. Ariko nk'ubu ngubu iyo hejuru nimba ari selected nshobora kuyimuvinga abananayishyira munsi y'iyi. Ushobora gufata iyi ngiyi yo mo hagati wenda ushobora kuyigira nini ukayigabanyiriza wenda opacite. Urabona ko ushobora gukora ikintu kiri estetike cyiza bitewe n'ibintu uri gukora. Mu gihe wakoze duplicate nk'ubu ngubu, okay, duplicate ku duplicating layer ushobora nk'uko twabivuze ushobora kuyiholdinga ukamanura kuri new layer icon itiba duplicated, cyangwa se ushobora gukanda uko ushobora kugenda kuri iyo layer ukayiselectinga ugakanda control J command nabwo itayi duplicating for now. Yes, nk'ubu ngubu wenda iyi ngiyi iyo hejuru ari wenda ari nk'akantu dushobora gukora kari estetiki kugira ngo umuntu amenye ibintu by'amaleya uburyo biba bitandukanye. Nk'ubu ngubu nimba dufashe nk'ino leya yo hejuru tukayigira black and white control shift u ikahita iba black and white, bivuze ko nituyihayidinga kano kantu k'akajisho bivuze iyo ugakanzeho kakabura ibiri hidden, yongeye ukakanda ibiri iri kugaragara, bivuze ko layer yo hejuru iri black and white, layer yo munsi nk'ubwo dufashe na layer yo munsi tukayizamura tubona ko layer yo munsi iri uncolored. Mu gihe duselectinze iyi ngiyi rero iyi ngiyi iri black and white, dushobora kuza na hari key twize nk'ino key bita smudge tool, yongera
yongera ahantu runaka nk'ubungubura nako tugushaka nko ashaka nko kongera itama ashaka kuryongera ariko ushana kubikora ukabona ntago biri kumuvinga neza cyangwa ntago biri kugaragara neza you can the light click ubonamo ama setting runaka atandukanye ushaka kanda light click cyangwa ukazana hejuru ugakandamo urana ndi kumuvinga ana nkandi kumuvinga ariko bikamera nkaba biri kuyizanamo afro ukuntu ushobora kubigabanya rero hardness ukayongera ikanze mu light click hano hagati ushaka kongera hardness ushaka kuyimariramo nonora nako ni movinga flow ntago zikomeza nka mbere kimuna wenda nkanga ikindi kintu ushaka gukora ushaka gufata inda nkaka gafoto ikindi Photoshop igira amafilter atandukanye nayo tuzayagirira igihe cyayo ariko wenda nk'ubu dushaka kwiga iyo bita vanishing point nayo urebye vanishing point nayo twaza kuyirebaho nyuma ahubwo twakwiga iyo bita liquify ni nayo ikora kimwe nino tool bita smudge tool ariko yo ibiri detailed kuntu liquify twa select inzira rero ni nayo itiza hano irimo ibintu byinshi rero liquify by default ara kangaka ka move na koko n'umundi gakora kimwe na biriye ushaka kuza kongera wenda nka ushaka gufata umunwa ukawugabanya anga ushobora kuhakorera ibintu byinshi nk'urugero urugero wenda dukoresheje ino foto dukoresheje ino foto urabona ko umuntu ashobora kuzaga ushobora gukoresha liquify control plus kugira ngo zoominge ushobora gufata umuntu nk'aha ngaha rwose ukaba wamwongerera nk'akaboko urana nka umuntu ukaba wamwongerera nk'akaboko akagira pinya ukoresheje no liquify urabona ko ikora ibintu byinshi bitandukanye nako yabanda nako ikora ibintu bitandukanye ushaka kuba wakongera igice runaka ushobora kucyongera rero hari n'utundi tu icon twayo ushobora harimo twinshi umuntu ashobora gukoresha shakoza nka kariya kari selected kongera ahantu ukoze karahongera tuvuge nimba nk'uru rutoki shakoza hano ugakandaho biba biri kwiyongera of course biri kuyibona nimba runo munwa wongereye kongera size yako ni aha ngaho ujya cyangwa se ugakoresha braces key za braces kuri keyboard zino ki ebyiri ziri hirya ya p imwe iragabanya indi ikongera ushobora kugabanya kurushaho kongera umunwa urabona ko ya liquify ahangaha ni waba ya mafilita nka za filita z'umuzo amafilita menshi nahangaha umuntu aba yayakoreye urabona ko ushobora kongera kuwongera umuntu ushaka kumugira ukuntu ushaka urabona ko habamo tool naho nyinshi ukanze ok uba wemeje kubwo ibyo ukoze ari ibyo urabona ko bihita biba saved kuri changes wakoze zihita ziba saved kuri ya layer wari wa selectinze wenda kandi ka practice umuntu ashobora gukoraho
select you know there your black and white it is selected ushobora kudushobora kuza tugasubira kuri liquify tukaza tukaza kuri kaga turuka mbere kari selected hejuru tukamuvinga wenda nanga kakanda okay kweri no twibuke ko ino layer ya black and white niyo iri hejuru iri colored iri munsi ubwo biratabimera nkaho black and white turi kuyishishura agasigara layer iri agasigara umuntu uri colored ya cyeka muri kuyona nako nikabimera cyangwa wenda kujya bigaragara neza dushobora gufatira hano ku munwa liquify okay akaba ari hano dutwara nako ameze nkaho umuntu ari busigaye umuntu ashaka kubikoresha mu buryo butandukanye bitewe n'ikintu umuntu akeneye gukora icya mbere no kumenya icyo amatools akora ubundi bitewe n'ikintu ugiye gukora ugatekereza ahubwo tool iri bugikore nicyo cya mbere tugarutse hano nk'ubu ngubu inoshe kadukoresha wenda nk'iyi kiganza ino y'ikiganza umuntu hari property bita blending tool iyo ukanze hano kuri yo ni ukuvuga ngo ino shape nimba ari iri selected tukanda hano ugakanda hano kuri ino fx tool blending option zino ziri munsi zose nizo blending option ushobora gukanda muri imwe cyangwa se ubwo ukikanda kuri blending option ugahita uzibona zose ni zimwe mu ma setting cyangwa setting ushobora ku applyinga kuri layer kugira ngo bigaragara biri aesthetic nk'urugero hari stroke tuvuge wenda iki kiganza ushobora kugiha kukizengurutsa aga stroke ushobora kuzuga ukavivura kuri stroke noneho hano ukaza kongera size y'iyo stroke size yayo ushobora guhindura color yayo ushobora gushyiraho stroke y'umukara ushobora gushyiraho stroke bitewe na color wifuza ushobora gushyiraho stroke y'umutuku mu gihe fill type ari color cyangwa ushobora no kuyigira gradient ukaza ugahitamo gradient runaka ushaka ko iyo stroke ariko ibingana ariko ibisa iyi ni stroke hano habamo udukeys twinshi habamo in case wenda ukeneye gukoresha shadow y'ingingo ya layer runaka uri gukora uraza ugahitamo shadow noneho ukaba waya adjusting ushobora kugabanya opacity yayo ushobora kugabanya speed uburyo igaragara distance bitewe distance ahantu iri bigaragara size yayo ushobora kuyigabanya bitewe n'uko uri bitewe wenda n'uko wifuza iyo ntuza yawe distance ushobora kuyimuvinga ahangaha rero niho haba niyo haba property z'ikintu tuvuge ubwo nimba turi kuzaplayinga kuri ino layer y'ikiganza ushobora kuzaplayinga kuri text ushobora kuzaplayinga ku ifoto anything
apfa kuba ari ikintu wakoze cya layer nguzi no drop shadow ushobora kuyikora ushaka bitewe na setting ukeneye bitewe no kuyifuza ushobora gukora nk'aka ngaka bagahagije. Branding option nazo ndumva ari nazo ni zimwe muri properties ziba zikenewe cyane mu gihe uri ku designing ikintu runaka, nk'utuvuga no mushaka kuba uri nko gukora wenda nka n'icyapa ugakenera gushyiraho iyo shadow. Ya urumva ko branding option ni nicyo kintu yagufasha. Senshoni y'uno munsi rero ndakeka twayisoreza aha.